Okay, katwakira umunyarwenya ukurikiyeho ariko ku bantu baje nonaha niba ari bwukigera ha. Okay, performance zabaye habanje Tizi yahiye, akurikiraho Kagoma yahiye, ajyeho Papa Gigi yitwitse, ajyaho Kadudu yatwitse, ajyaho Rumi ninjye namutwitse, namutwitse, ajyaho BGB ajyaho Citrus Band batwitse, turangije ajyaho Nimuroje gashye wenyine. Urafata umugabo w'imyaka 40 n'ubabango yahiye, urafata so wowe. Ngaho rero reka twakire umunyarwenya ukurikiyeho. Ladies and gentlemen, uyu munyarwenya n'umunyarwenya w'umuhanga cyane, twakoranye igihe kirekire muri za Seka Live. Ntabwo abantu benshi bigeze babona umwanya uhagije wo kuba bamureba, ariko ari mu banyarwenya bafite brage nziza cyane zisaba kuba ufite ubwenge, utekereza, ubasha kumva ibintu bikomeye kumva. Twagiye rero. Ladies and gentlemen, are you ready for Dody? Niba ndibaze Dody ni umukinnyi wa filime, ni umunyarwenya, akaba okay harya sukira umushomeri. Yes, of course, ni umushomeri. Are you ready for Dody? Ladies and gentlemen, make some noise for Dody Mitsi. Meza biteze zabo meze neza se ngufiteho brage Kamanda, ngufiteho brage Nyambo. Clapton Kibonge niwe mu Rwanzamuye, yaramfashije aransunika akora iyo bwabaga, ndazamuka. Nyuma yaho ndamusuzugura, yamamagaye muri filime yitwa Umuturanyi, nkuyi Kanombe atuye ku Gisozi, nibaza ahantu duturanye ngiyewe ndajya kubeshya abanyarwanda. Clapton ntabwo byari gushoboka. Noneho Clapton ari ikintu mukundira atandukanye n'abandi bantu bose. Nukuvuga ngo Clapton ari ukuntu abantu byafashe formule y'urukundo, ubwo Zaba narinda ntabwo ndabageraho. Hari ukuntu bafashe formule y'urukundo, barabanza bagakundana, bakajya mu murenge bagaterana inda. Ntabwo Clapton ari uko akora. Clapton arabanza akagutera inda, mukajya mu murenge mwanza mugakundana. No, Clapton ahantu arengeye yakoze umurenge man utandukanye n'indi mirenge yose. Clapton yakoze umurenge urimo imodoka enye, urimo ambulance imwe, n'utwenda tw'umwana. In case uburyo noneho Clapton ikintu ahantu arengeye, abantu baje mu murenge we bageze Nyagatare, batarinjira Nyagatare neza bagaruka guterura umwana. Yakoze umurenge kuwa 5 abyara kuwa 6. Clapton ratandukanye Zaba Knowless. Kuba amatsinda mu Rwanda ari gutandukana ubifata gute? Itsinda rya Zaba narinda byatandukanye. None ikintu cyambabaje byabagize ingaruka ku buryo aba followers batangiye kugabanuka. Zaba umufro umwe yavuyeho, Rinda nawe ndavaho, si ibibazo. Ariko nge narabibabwiye man, ntabwo bizashoboka ibintu byo muri Afrika gukundana si ibyanyu bro. Ubundi mu Buhinde barabanza bagatestinga urukundo ruzashoboka. Mujya mu nzu, imvura ikagwa muri mu nzu, mugahita musohoka direct mukajya mu mvura ikabanyagira, nta mutaka, urubura rugakubita papa. Ariko muri Afrika igwa muri saro direct mu cyumba. Imeze biteze Kamanda umeze bo? Uyu niwe mu Kamanda wenyine mu photographe nabonye. Abandi baba kuri ingabo zirwanira mu kirere, zirwanira mu mazi.
Juno none se umeze neza se cyazabwira Ariel wezi ibintu yankoreye yamamagaye muri video ye yajyambika ku mafaranga yagakuye vongeye nkagabanya ntagabanya ndamubaza se bite bya Ariel arambwiraga amana uko ndeshya mwitegereje mbona niko areshya koko bimeze bo manager nakomye maji cya Rusine gisigaye gisa na mama Sava hituvaho hitumanuka Dody reka nkubwire kuraho mikoro yiwe kandi we uratahira aho ngaho kuko iyo hiyangeze umva Dody reka nkubwire iki gitaramo kuramo ifoto ye shyiramo ifoto yanjye ako man uzi ko mwanciye amazi tayari ugiye igihano nguhaye ugiye gukomeza guperforminga inyuma harimo ifoto yanjye amafoto si bazagufotora nzazamo inyuma wibeshye ukuremo ihita utaha iwanyu komeza fungura ni hahandi ndakomeza muvuge Rusine asigaye agora abantu b'abaterankunga cyane kuko hari igihe bamuhamagara ngo ajye nko ku cyapa cyangwa nko ku kintu runaka bakabona mu maso ni mayonezi imubyibuhije ariko akunda n'ibyeri ku buryo ejo bundi baragiye kumushyira ku gicupa cya mayonezi ariko babona ntibyava ako Vanessa bo ako Vani ubona nk'abantu bahindutse ibiryo koko ubona wowe bataba batekeye rimwe bimeze bo ni bo ariko Junior gitari hehe kweli Junior ari hano sinzi hano yagiye ntabwo yageze ahagera Junior giti ni ukuri kw'Imana rukuna ncanga nawe Junior giti ari abantu bajya baryarya abantu ngo kwibyara bitera akanyamuneza afite umwana w'amezi 6 wambara godas ngo yateye ikirenge muke isho nayishimuse ntago ndi bugende noneho Junior giti nashatse formule y'ikirenge cye ejo nafashe ifoto yacyo nyishyira muri Google baminyanja y'Abahindi Junior giti ararenze none se Junior giti nataje na Rocky ntiyaje hari ukuntu akoroka afite amatwi n'andi bumuntu hari ukuntu tujya duca ku bantu urabona ukuntu tayi zacu zimeze turi barebare pe hari ukuntu uca nko ku bakinnyi ba volley cyangwa basket bagahita bavuga ngo iki gicucu cyaraturumbiye ngo cyari gukine basket andi umuntu ejo bundi yaciye ku basirikare abango ngo muginga yaraturumbiye ari buvemo amaneko we ari amatwi ako rusi umva niwe wasigariye Homer uri hehe reka bagira inama urabona hano aborose abahuzuye pe kandi ari kuri 5 ari 10 arangaye reka bagira inama ngiye ejo navuye mu Bushinwa hari ukuntu mu Bushinwa baguhereza ibintu bitewe n'amafaranga ufite abifite bose ntabwo basubiza inyuma nk'ubu Merci yakaba afite Claire hari hanze hari ababibiri bari kuturebera hanze biriseriye mu Bushinwa gusura parike yabo mu Bushinwa gusura parike yabo ni miliyoni pe ariko niba ufite 10,000 bakuramo inyamaswa ugasura aho zirara
noneho muri Kongo ibyo bintu ntabwo babigira. Muri Kongo iyo ushaka gusura inyamaswa biriya byo muri parike ujya muri busheri bazisura bunyama. Ujya kubona ukabona umubyeyi ashoreye umwana we ukabona araje umva wowe ukora muri busheri. Uyu mwana wanjye mumera amatwi y'intama, umugongo w'intare, umumere n'umutwe w'impyisi, byose biri muri busheri. Noneho kandi ari n'ibintu tujya twebwe byitwa ngo inzu mberabyombi. Hano mu Rwanda urabizi abantu baba bari kureba utwana tukirera umupira wa tennis, wenda turi kureba basket, turi kurikina biyari mu nzu imwe. Muri Kongo si uko bimeze, ibintu byose bibera muri farumasi kubera ko ni amashyamba gusa. Bibera muri farumasi, usanga ari wacururizwamo ibintu byose. Bona umubyeyi azashoreye umwana we, umva farumasi, uyu mwana mumere quarteme paracetamol, umumere imbabura igisheke karaka inyuma ukanyogoshe n'uwangiza ugasiramure. Byose bibera he? Bibera muri farumasi. Noneho muri Kongo kuntu bimeze, niho hana abapolisi bawo baca bugufi birenze urugero mani bro. Umupolisi akwiruka uri igisambo ahetse imbunda akagenda gutera amabuye. Direct. Another round of applause for Mitsi, ladies and gentlemen.